Ibyayo bihagaze. Ku munsi w'ejo nibwo habaye inama yari yatumiwemo abayobozi ba Rayon Sport ku mpande zombi, yaba abari muri komite nyobozi ya Rayon Sport, ubwo ni Rayon Sport Association iyobowe na Twagirayezu Tade, yari iyobowe na Twagirayezu Tade. Mpamvu mvuga ngo yari iyobowe ni uko batakiri umuyobozi. Hanyuma noneho hakaza n'akanama nkemurampaka, nako baragahamagaye, kari kayobowe na Marite. Hanyuma bahamagara n'urwego rwa board. Urwego rwa board rwari ruyobowe na Muvunyi Paul. Ariko ku munsi w'ejo RGB yagiye mu bibazo byayo. Murabyibuka ibibazo bya twagiye tugarukaho bigiye bitandukanye, bavuga bati: "Twagirayezu Tadeyo, uri kutugora, uri kutuvuna, uri kuturushya, iyi Rayon Sport si iyawe." Nawe ati: "Si namwe, si iyanyu." Urwego rero rw'igihugu rw'imiyoborere RGB, ku munsi w'ejo tariki 25 z'ukwezi kwa 11 cyangwa se Ugushyingo 2025, nibwo batanze rwose ibaruwa cyangwa se bicaranye n'izo nzego zombi n'ubuyobozi bwite bwa leta, baravuga bati: "Ibibazo bya Rayon Sport tugomba kubishyiraho umwanzuro." Hanyuma mu itangazo rwose rya RGB ku muryango wa Rayon Sport, bavuze bati: "Hashingiwe ku itegeko rya nomero 50, rya nomero 56/2016, ryo kuwa 16 z'ukwa 12 2016, rishyiraho urwego rw'igihugu rw'imiyoborere RGB, rikanagena inshingano, imiterere n'imikorere yarwo, ndetse n'itegeko nomero 058/2024 ryo kuwa 20 z'ukwa gatandatu 2024, rigenga imiryango nyarwanda itari iya leta." Kuri uyu wa 25 rero Ugushyingo 2025, RGB yagiranye inama n'ubuyobozi bw'umuryango wa Rayon Sport hagamijwe gukemura ibibazo bikomeje kugaragara mu miyoborere bigira ingaruka ku mikorere y'ikipe, imiyoborere yayo n'umusanzu wayo mu iterambere rya siporo mu Rwanda. Nyuma yo gusuzuma byimbitse ibi bibazo, inama yafashe umwanzuro wo guhagarika inzego zose zari ziyoboye umuryango wa Rayon Sport, arizo inama y'ubutegetsi iyobowe na Paul Muvunyi, yari iyobowe na Paul Muvunyi birumvikana, inama y'ubutegetsi, komite nyobozi yari iyobowe na Twagirayezu Tadeyo, komite ngenzuzi ndetse n'akanama gashinzwe gukemura amakimbirane. Hashyizweho komite y'agateganyo ifite inshingano zikurikira: gusuzuma no kuvugurura amategeko y'umuryango wa Rayon Sport. Ikindi ni gusesengura no kuvugurura inzego z'imiyoborere hagenwa n'imishinga n'inshingano zazo, gukurikirana igenzura cyangwa se external audit ry'imikorere y'umutungo, gusigasira ubumwe n'ubusugire bw'umuryango wa Rayon Sport mu gihe cy'inzibacyuho, gukurikirana ibikorwa n'imirimo yose y'umuryango mu gihe cy'amezi 3. Abagize komite y'inzibacyuho ni Bwana Murenzi Abudara ukuriye komite y'inzibacyuho, Maître Jean Bosco Nubumwe, Madamu Jose Akayezu, Bwana Gakwaya Olivier, Bwana Nsabimana Baptiste. Abo ni abantu batanu bagize komite y'inzibacyuho ya Rayon Sport. RGB izakomeza gufasha Rayon Sport mu ishyirwaho mu bikorwa by'izi mpinduka, hagamijwe gutuma ikipe ikora mu buryo burambye, bwa kinyamwuga kandi bujyanye n'amategeko ndetse n'amahame y'imiyoborere myiza. Izi ngamba ni intambwe ikomeye mu kugarura ituze no gukomeza gushimangira imiyoborere myiza mu muryango wa Rayon Sport. Ubuyobozi bwa RGB wabyumvise neza. Iyo ni ibaruwa igenewe umuryango wa Rayon Sport. Iyo ngiyo yaje nyuma yuko abayobozi bose bavuzwe hariya haruguru bayobowe na Muvunyi Paul, umuyobozi w'inama y'ubutegetsi, na Twagirayezu Tadeyo, umuyobozi wa komite nyobozi ya Rayon Sport, basinye babyemera ko abitwa ba Murenzi Abudara, abitwa ba Jean Baptiste, abitwa ba Gakwaya, abitwa ba Kayezu, abitwa ba Metere Nubumwe ari bo bagiye kuyobora Rayon Sport. Hari bamwe nagiye mbona ngo ariko ngo urumva ngo n'ubundi ngo Tadeyo ngo twari twarabivuze ngo ntabwo tumushaka ngo iki n'iki. Oya, aha ntari nabababwiye. Twagirayezu Tadeyo we icyo yangaga ni kimwe kandi yanakigezeho. Hari abantu bibwira ko Twagirayezu yafeyirinze. Oya, reka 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 reka. N'ubundi we icyo yangaga ni uko yangaga ko abari mu rwego rw'ikirenga baza akaba aribo bongera bagashyiraho umuyobozi, bakamweguza, bakaza bakishyiriraho undi muyobozi muri bo, kuko nicyo banashakaga nabo. Twagirayezu Tadeyo rero we yifuzaga ko n'ubundi RGB byinjiramo bakazashyiraho umuyobozi nyawe. Rero abavuga ngo urumva ngo n'ubundi ngo iki n'iki, oya, ahangaha abantu bose bahagaritswe. Kandi njye nibyo nababwiraga, mbabwira ngo nta ruhande mfite, ntarwo mbogamiyeho, ngomba kuba neutre, kuko n'ubundi ngenda umucamanza. Hey, ngenda hariya cacambuwa gake gake, mbabwira ni yaba Muvunyi Paul ni ikibazo, yaba Twagirayezu Tade ni ikibazo muri Rayon Sport. Impamvu yari imwe, Twagirayezu Tade hari ibyo yishe kuri pitch. Ubwo nimvuga kuri pitch ni uko hari abakinnyi bamwe na bamwe bari bashoboye bakanamwopoza yuko yabasinyisha, ariko agatera utwatsi ngo kubera ko bazanywe n'abandi, ati ntabwo nabakozwa. Uri kumva? Hanyuma ikindi, Muvunyi Paul nawe yabuze gukontorora nk'umuyobozi wari ukuriye urwego rw'ikirenga, yari afite gukontorora, ariko cyane cyane mu bijyanye no gushaka Rayon izaba hite, ibyo ntiyabikoze, ahubwo bakaza kwivanga baguza abakinnyi iki n'iki, aricyo nyine cyanatumye Twagirayezu Tadeyo abantu bamufata nk'aho ari iki, ari we nyirabayazana w'ibibazo bya Rayon. Kandi ibi bibazo ndababwiza ukuri byatangiye kera. Mpamvu nkubwira ngo byatangiye kera ni uko aba bantu bose baza muri Rayon Sport baza bafite umuntu ubazanye, uwabazanaga kandi ni Muvunyi Paul, si we wazanye Sadate, si we wazanye uyu Twagirayezu Tade. Hari uwundi wajya kuyobora Rayon Sport Muvunyi atabimenye? Ariko niba adakeneye guhagarara, njye simvuga ngo niwe wenda ngo uzana ibyo bibazo, ariko nanone nawe ari muri bamwe babitera. Kurebera ikibazo kuri Twagirayezu Tadeyo muba muri kwirengagiza ukuri, mbibabwire, muba muri kwirengagiza ukuri, kuko ni ibintu bigaragara. Umuntu ushobora kumuzana nimwumvikana, abantu se turi beza. Muvunyi rero we ikosa mubaraho rikomeye ni uko yizera abantu agakabya, kandi nta muntu wo kwizerwa kuri iyi si. Yizera abantu agakabya, aribyo bimuviramo nuko abageze kuri ubwo buyobozi bamwihinduka, bamwe bagatangira guca hirya no hino, abandi bagatangira gushukashuka ku buryo nyine baba bamwe banashaka indonke zabo. Ariko impamvu ni imwe: Paul Muvunyi nawe yanze guharara Rayon Sports, ashaka kuyizamo nk'umuntu w'icyubahiro, ariko ntashaka kuyiyobora, kuko abaye ashaka kuyiyobora yagakwiye kuba ari we uba perezida, ariko abihigikira ku bandi. Kubera iki? Mujye mureba n'icyo kintu, mwere kujya muca ibintu ku ruhande. Muvunyi Paul afite amafaranga, ibyo nta n'ubishidikanyaho, arayafite. Afite amakampani yaba mu gihugu no hanze yacyo, afite ibiki, ibyo sinshaka kubigarukaho. Amafaranga yarayafite, nubwo nta muntu ugira ibyo gutera inyoni, ibyo nabyo mujye mubimenya, naranabibasobanuriye hano. Aba bayobozi bari muri Rayon Sports bafite amafaranga, ariko amafaranga yabo ni aya bizinesi zabo, ntabwo ari ayo gushora muri Rayon. Urumva, ntabwo ari ayo gushora muri Rayon, mujye munabyumva. Kuko niba umukuru w'igihugu yaravuze ngo siporo yabaye bizinesi, umuntu wese uje muri siporo igomba kumutunga, igomba gutunga abayirimo. Aha inshingano nshya aba ba minisitiri ba siporo bashya bayobowe na Nelly Mukazayire, ikintu yabasabye ni uko yabwiye ko siporo ikwiye kuba igicumbi cya bizinesi ndetse igatunga abayirimo. Ibyo murabyibuka rwose. Ariko Rayon Sports, aba bakire bose muba muvuga ngo bari muri Rayon Sports, ngo hari n'abandi batangiye ko ngo bagiye ngo kurira indege ngo baze, ngo amafaranga barayazana se bayakoze iki? Ntabwo bizinesi, fata amafaranga niba uyafite uyashoremo. Iyo byo kuvuga ngo utanze ngo miliyoni 3, ngo miliyoni 30, ngo ugiye kwishyura umutoza, ibyo ntabwo biramba. Ibyo ni ibintu biri toto. Nta kipe ibaho ikomeye ikora muri ubwo buryo. Kujya mu byumva, ibyo ni umwanda, ni umwanda. Nta kipe ibaho ikomeye yubakira ngo yazatanga ngo miliyoni ngo. Narabivuze, nibatanga amashare, bagura imigabane. Man U mu kibuga biranga, ariko kuri bizinesi biyoboye biliyoni 5. Ntabwo mwabonye amatangazo? Sir Jim Ratcliffe n'abandi bafatanyikanyije cyo bariya ni bizinesi, turi gushora ariko se turunguka? Nicyo football ivuze. Famille Glazer na Sir Jim Ratcliffe baraza bagapanga, turagura abakinnyi wenda turagura abakinnyi, turashoramo biliyoni 3. Ese biliyoni 3, nyuma y'imyaka 5 tuzaba byibura dufite biliyoni 10, tuzaba dufite biliyoni 5 twakuyemo ibyo twatanze byose. Niyo bizinesi. Ariko wowe uraje ngo ngiye ngo ndi Muvunyi, ngo nemeye ngo umutoza ngo kujya muhemba, ngo n'abakinnyi babiri ngo babataka. Gacinya Chance Dene ati: "Ngewe nemeye abadefanseri babiri." Murenza Budara ateranye n'undi ati: "Ubwo natwe twemeye umukaseri ukomeye cyane." Ba Marite Rutagambwa baza ati: "Twebwe buriya," ati "rero," ati "natwe ntitwaviramo," ati "buriya," ati "nka famille yanjye," ati "twemeye umuzamu." Ntabwo ikipe yubakikwa gutyo. Urumva, cyo kwibaza ni kimwe: RGB yashyize iherezo ku marira ya Rayon Sports. RGB tunayishimira cyane, nibyo, ariko ikibazo cyo kwibaza ni kimwe: Murenze Abudara katarinzi bacyuho ya mbere ayoboye muri Rayon Sports, kizi inshingano bamuhaye gukora, n'ubundi hari igihe yayoboye bakazimuhereza, ari kuyobora nabwo inzibacyuho. Ubu iki nicyo gihe cyonyine abo babonye cyo kuza kumushyiraho. Cyokora we amahirwe ahari ni uko wenda ari neutre, ntawe uzavuga ngo iki ni iki, ariko nabwo ni hahandi. Nose niba twarabonye bamuvunye bavuga ngo reka bamuzane muri Rayon Sports, mu kujya kumuzanamo hakagira uwitambika, ubwo ni ukuvuga n'abundi nawe no mu kujya gushyiraho ayo mategeko n'iki, hari abo azagisha inama. Azagisha inama abandi se? Abareyo mujye mureba kure. Azagisha inama bande? Mwuka basobanurire. Gakwaya Olivier na ba Murenzi Abudara bagiye kuyobora inzibacyuho, bazajya bifata bashyire ibintu ku mukono, cyangwa se RGB yabashyizeho, ariko mu nzibacyuho nirangira bazizanira umuyobozi? RGB zizanira umuyobozi, ivuga ati: "Mufate umuyobozi." Ikintu cyonyine mbona cyashoboka cyakura n'akaduruvayo muri Rayon Sport, RGB, niba winjiye muri iki kibazo, ntuzatume na rimwe. Nibyo ko bajyaho bano bagategura amategeko, bagategura buri kimwe cyose, bagategura buri kantu kose, ariko ntibazigere bagira uruhare mu kuzana ugomba kuyobora Rayon Sport, kuko nibaza n'uyobora Rayon Sport, n'ubundi bazazana uwo muri aya mazina dusanzwe tuzi, kandi ntibikunda, ntabwo bikunda. Muvunyi Paul ntabwo azemera kuyiyobora, icyo ni icya mbere. Anabyemeye ni ukuyishyira ku mutwe akayiyoborera, kuko yabibasha. Ngenda bihamya ko yabibasha. Muvunyi Paul ubwe ku giti cye yabibasha, Rayon Sport akayiyobora atazanyemo bya bindi. Hari abamusapotinga, ariko atazanye ngo nzifashishe uyu, kuko we amafaranga arayafite, n'aho yakomanga bamwumva. Ariko ikibazo ni kimwe: Muvunyi Paul warifuza kuyobora Rayon Sport? Niba twarabonye kuva yava muri Rayon Sport, icyo gihe buri gihe aba afite ububasha, aba afite n'amahirwe menshi yo kuba yaba perezida, ariko akabihunga, akabikwepa. Kuri iyi nshuro ari tayari kuza muri Rayon Sport? Icyo ni ikibazo wakibaza. Mu mboni zanjye mbona Muvunyi Paul bigoye. Birashoboka, ariko biragoye kubera ibintu agenda ahuriramo nabyo. Iki biragoye. RGB rero birasaba ko yizanira umuyobozi wayo akaza akaruyobora muri Rayon Sport, cyangwa se ikareba umushoramari bizeye bakayimuramutsa akayiyoborera ku giti cye, uvuga ku ruhande avuga tuzaze cyangwa ubyihorere, ngenda ayobora, kuko nicyo gikenewe. Kuko aba babunenze Abudara bagiye kuyobora mu nzibacyuho, n'ubundi nabo bazajya bakorera mu kwaha kwa nuza. Yego rero, urumva ko birababaje cyane, ariko nanone Rayon Sport ifite, ariko nanubwo, ariko nanone RGB namwe ikibazo cyanyu ni kimwe. Singiye kuba-blaminga, ariko ikibazo ni kimwe: kuki mutajya mu bibazo bya Kiyovu ngo naho mujya kubikemura, ko ibibazo by'imiyoborere bihari? Kuki mutari kujya mu bya AS Kigali? Ko nayo iby'imiyoborere amabaruwa nayabonye bandika bavuga ati hari abantu bamanje kwiherera baratora, ati tuza tunoma. Ariko se umupira baha mu Rwanda ko tubiziranyeho, ni ayahe makipe atanomesha? Ni hazagira iyidekarara. Bantura ba Placide hariya Trump i Musanze bajya kuvaho byari bimeze gute? Niyitanga Desire hano Gicumbi ajya kuvaho byari bimeze gute? Mu gutora byagenze bite? Muhanga byagenze bite? Ha! Amakipe atanomesha aza hano mu Rwanda nangahe? Atamanza gukora inama ngo tuzatora uyu nangahe? Bakagarura kandi ba bandi bakoze iki? Ha, mubyivugire. Bakagarura ba bandi bakoze n'amakosa akomeye cyane mu ma ekipe, akaba aribo bongera bakabagarura mu yandi makipe. AS Kigali, wowe uri kumubwira ngo uzanye umuntu avuye muri Sunrise, Sunrise yamunaniye kuyizana mu cyiciro cya kabiri, afite ubushobozi bwo kuza kuyobora AS Kigali? Arabufite? Tuvugishije ukuri, igisubizo ni oya. Ariko kubera ko nyine wenda uwayiyoboraga ni iki, cyangwa se afitanye imikoranire myiza ni iki, hey. Gicumbi igiye gutora umwe, iki abanje gukora akanama penye pe. Ese wahakana? Ntabwo wahakana. Burya hari ibintu ubundi n'abantu baba bari mu nteko rusange z'ama ekipe utaba ugomba guhakana. Ntuzi turahakana iki? Hari ibintu ubutahakana, ariko uko bikorwa turabizi, ntibakatubeshye, turabizi. RGB ukwiye guhagurukira amakipe yose, ntabwo ikipe ari Rayon gusa. Umaze kuyijyamo kabiri ukemura ibibazo, ugenda ushyiraho imiyoborere myiza, ntabwo ireba Rayon gusa mu mupira w'amaguru. Ibyo nabyo abantu mubimenye. Kuko izo za Kiyovu ibyo bibazo by'imiyoborere birimo, izo za AS Kigali zatangiye kwandika amabaruwa n'andi. Rero urumva ko ari ikibazo, urumva ko ari ikibazo rwose. Turi kumwe n'umushinga Green Gicumbi.